Turabasuhuje rero mwese abahisemo gukurikirana ubuzima butoshye YouTube channel, kandi tukaba tubifurije ikaze kuri iyi channel yacu kandi yanyu. Ni Diogene Bikorimana, kandi nkuko nari maze kubivuga, aho turi hano aho duhuriye ni ku buzima butoshye. Rero twavuze ku birebana na nerf sciatique, uriya mutsi w'ukuguru benshi bajya barwara, ariko indwara yawo ahanini ugasanga ni amayoberane no kusobanukirwa ubwawe, ugasanga nabyo ni amayoberane, byabaye amayobera kuri benshi. Turagereho ngo tugarukeho, ngira ngo ejo twawuvuzeho tuvuga ahanini ku birebana n'imiterere yawo n'imirwarire yawo, ndetse nimwe mu myitozo ngororamubiri ushobora gukora ukikiza buriya buribwe buterwa n'uburwayi bwa nerf sciatique, cyangwa se uriya mutsi nyine w'ukuguru, umutsi wumva. Turagarutse rero turagira ngo noneho ubwo twababwiye kuri ibyo bintu birebana n'imyitozo ngororamubiri ushobora gukora, turagira ngo tubamenere irindi banga ku birebana n'imiti y'umwimerere, imwe mu miti y'umwimerere ushobora gukoresha igihe wagize iki kibazo cya nerf sciatique, cyangwa se hari undi mugenzi wawe wakigize. Ni byiza ko dukomeza kwiga kugira ngo dusobanukirwe, kandi noneho dushobore kwigoboka. Ngira ngo murabizi neza ko tudahwema kubagezaho ibiganiro birimo ubumenyi bwimbitse mu buryo buhagije kandi bucukumbuye, kugira ngo twese hamwe turusheho gusigasira ubuzima bwacu, kandi tukaba tunabifuriza n'ubuzima butoshye. Ariko nanone si ku munwa gusa, si ku magambo, ahubwo uko tububifuriza ni nako dukora ibishoboka byose tugacukumbura mu bitabo bitandukanye by'abahanga by'abashakashatsi kabuhariwe bazwi ku rwego mpuzamahanga rw'isi, kugira ngo ibyo tugezeho, ibyo tumenye, ibyo dukomeye kuri abo bashakashatsi, nabo barabikomeye ku bwenge bahawe n'Imana Rurema Uwiteka Nyiringabo, kugira ngo tubibagezeho, tubibasangize, hanyuma twese hamwe turusheho kugira ubuzima butoshye. Ubuzima butoshye rero turabwifuriza buri wese turi kumwe hano ku buzima butoshye YouTube channel. Tongeye kubaha ikaze nanone. Nk'uko nari maze kubivuga rero, turagira ngo tuganire muri aka kanya ku birebana n'imiti y'umwimerere wakoresha, ku birebana n'umutsi wa nerf sciatique niba uwurwaye, kugira ngo ube wakwigoboka, wagoboka wawe waba urwaye, noneho rero birushaho kukunganira ukire. Ndetse tuzanakomeza, ntabwo tugarukira ahangaha gusa ku birebana na nerf sciatique, kuko hari imyitozo myinshi, hari n'imiti myinshi y'umwimerere ushobora gukoresha bikagufasha. Rero nimuve ku buzima butoshye YouTube channel, abantu mwese ndetse mubwire n'inshuti n'abavandimwe, ari nayo mpamvu mbere ya byose nkubwira ngo banze ukore subscribe cyangwa se sabone wiyandikishe, hanyuma noneho ibi byigisho, ibi biganiro bijye bihita bikugeraho tukimara kubishyira kuri YouTube. Ubu rero niba wariyandikishije, kanda kuri share cyangwa se partage kugira ngo ubisangize inshuti n'abavandimwe, nabo barushaho kunguka ubumenyi, barushaho kugira aya mahirwe wabatanze kumenya. Imiti y'umwimerere rero wakoresha, niba ufite ikibazo cya nerf sciatique, imiti y'umwimerere wakoresha kugira ngo ushobore kwigoboka cyangwa se kugoboka uwo warwaye, ubwo benshi bakomeza kuyibazaho, ariko turaje tuyibahe gato cyane. Aya ni amakuru anejeje, ni amakuru anejeje cyane atubwira ku birebana nyine n'imiti y'umwimerere twakoresha tuvura cyangwa se twivura, icyo bita nerf sciatique, uriya mutsi wumva umanuka mu kuguru. Ubwo rero igihe warwaye wabigenza uti? Ubwo rero ni ngombwa nyine kugira icyo wigobokesha, wenda mureke tubanze tubibutse ko iyi nerf sciatique ivugwa ishobora kukurembya cyane, ushobora kuyirwara ukaba waremba bitewe n'uko ukunda gukora imyitozo ngororamubiri ivunanye cyane. Imyitozo isaba imbaraga nyinshi cyane, isaba gukoresha agahanyu, iyo ngiyo ishobora gutuma uremba niba urusanzwe ufite kiriya kibazo cya nerf sciatique, cyangwa se nanone bikaba byaterwa, ni ukuvuga kuremba, kuremba k'umurwayi wa nerf sciatique bishobora kuba byaterwa no kumara igihe kirekire wicaye ahantu hamwe, by'umwihariko iyo wicaye kuri za ntebe z'igiti gusa
zitariho agasego na gato. Ariko nanone ntimubyitiranye, ntabwo mvuze za ntebe zinepa, izi z'amafoteyi, amadiva, oya, ahubwo ndavuga izi ntebe ziriya zisanzwe za chaise moderne, bita ngo ni chaise moderne. Iyo ngiyo ushobora kuyikora ku buryo ushyiraho akantu k'agasego ku buryo igiti kitaratsikamira cyane imikaya y'ikibuno cyangwa se inyama y'ikibuno igihe wicaye, ku buryo bitsikamira nimwe mu mitsi iri muri za nyama z'umubiri wawe. Noneho abantu bakunda kwicara rero igihe kirekire yicaye kuri iriya ntebe y'igiti gusa bishobora kumuviramo iyo ngaruka. Uretse ko nanone ziriya zinepa twababwiye ko atari nziza kuko zihetamisha umugongo n'ibitugu, bikaba byakuviramo ingaruka zikomeye cyane, ndetse na nerve sciatica nayo ikaba yabangamirwa. Rero ushobora kwicara igihe kirekire kuri iyi ntebe itariho akantu k'akamuse, izi ntebe zegamirwa ariko z'ibiti gusa, wazicaraho igihe kirekire cyane kinini, bikaba byakongera uburibwe bwo mu itako, bikaba byatuma ugira ikibazo. Ndetse n'abantu bakunda wenda kuba igihe urwaye nerve sciatica ukaba wazamuka nka escalier ziriya ngazi nyine, nabyo bishobora kuba byakurembya, byagutera kuremba. Ikindi cyo gishobora kugutera kuremba ni igihe waterura imizigo iremereye cyane igusaba gukoresha imbaraga nyinshi cyane, ibyo nabyo bishobora kugutera kuremba. Uburibwe bukomoka kuri nerve sciatica yarwaye bukaba bwakwiyongera. Nanone ku bantu bakunda guhagarara cyane igihe kirekire, ukaba wamara igihe kinini uhagaze, by'umwihariko nko kubahagarara basobekeranije amaguru, guhagarara urengeje ukuguru kukundi, ibyo nabyo bishobora kuba byatuma uburibwe buterwa na nerve sciatica bwiyongera. Rero mureke tugaruke gato, tugaruke ku masezerano. Umuntu ngira ngo yababwira byinshi, ariko noneho tugarutse ku masezerano twabahaye, hari benshi bakiyategerezanyije amatsiko menshi cyane kubirebana n'imiti y'umwimerere ushobora gukoresha kugira ngo wigoboke cyangwa se ugoboke abandi igihe ufite ikibazo, igihe hari ikibazo cya nerve sciatica. Umuti wa mbere ndatanga n'uyu ukurikira, ni ugukora umutobe w'ikirayi ndetse na sereri na tungurusumu. Umutobe w'ikirayi, sereri na tungurusumu. Uyu mutobe w'ikirayi, sereri na tungurusumu rero urabisekura cyangwa sukabisya cyangwa sukakoresha twa tumashini dushinzwe gukamura umutobe mu mbuto ndetse no mu mboga, ugafite byabara karusho. Igihe utagafite rero wasekura cyangwa sukabisya ukoresheje passoir kakumana ko gasya ibiribwa. Noneho wamara kubisya rero ukaza kongeramo ibirahuri bibiri by'amazi, noneho ukanywa, ukaza kuyungurura ukanywa. Mbere yo kunywa ukabanza washyiramo ubuki n'indimu. Ubwo ushobora kubikora mu gitondo na nimugoroba kuko ni birahuri bibiri ku munsi, hanyuma ukabikora iminsi ine mu cyumweru. Ni kirayi, ni umutobe w'ikirayi na sereri ndetse na tungurusumu, ukaba wabikora kane mu cyumweru, ubikora kabiri ku munsi, ukwezi kurangiza, ndetse ukaba ushobora no kuba wakwirenza iminsi 15 kugeza ku kwezi, ukongera ugasubiramo ikwire ku buryo ushobora kuzayikora inshuro eshatu. Ni umuti mwiza cyane, uyu ni umuti mwiza haba kuri nerve sciatica, haba ku bwonko ndetse n'urwungano rw'ubwonko muri rusange, ndetse n'ibindi n'ibindi, kuko ikora henshi cyane no ku mitsi muri rusange, yaba imitsi yumva, yaba n'imitsi y'amaraso. Ndetse tunababwiye akarusho gakomeye cyane, uyu ni umuti ukomeye cyane ku ndwara nyinshi tutarondora kano kanya, ariko tuzagenda tubigarukaho. Umuti wa kabiri rero, uwo ari umuti wa mbere. Umuti wa kabiri w'umwimerere wakwikorera iwawe mu rugo, ni umuti wo kwicara mu mazi menshi y'akazuyazi arengeye ibibero. Ni ukuvuga ufata ya base nini, ibafu nini cyane, hanyuma ugashyiramo amazi ukicaramo ku buryo arengera ibibera akaba yagera ku mukondo. Ayo mazi rero uba washyizemo ibumba, ibiyiko bitatu, ibumba ry'icyatsi ugashyiramo ibiyiko bitatu, hanyuma ukaba wayatogosanije na romarin cyangwa se rosemary, mudarasini, mbere yo kuyishyiramo iryo bumba. Hanyuma ikindi ushobora kuyitogosanya nacyo ni amababi y'ibibonobono. Ni ukuvuga ngo mudarasini cyangwa se romarin, rosemary, bamwe bajya bita teyi, hamwe n'amababi y'ikibonobono, urabanza ukabitogosa ukwabyo, hanyuma noneho ukaza kubivanga muri ya mazi ugiye kwicaramo, ku buryo biba akazuyazi, bifite agashyuhe gakeya cyane, ku buryo bitakotsa umubiri. Aya mazi rero uyicaramo
ukayamaramo iminota 15, 15, noneho warangiza ugakora n'ibi bikurikira. Iyo urangije kwicara muri ya mazi iminota 15, ufata tungurusumu wasekuye neza zikanoga, ukazivanga n'amavuta yerayo, hanyuma noneho rero ukikandakandisha. Ariko mbere yo kwikandakandisha wisiga usa n'ukora massage, urabanza na none ugafata ya mazi arimo ikibonobono na romarin, rosemary, mudarasini, hanyuma noneho ukayikandisha mu ngingo no mu mitsi unanura kwa kuguru kurwaye. Ukajya unanura, ukanda, usa n'unanura, ugushaka umuntu ubigukorera, birumvikana. Warangiza noneho rero ukaba wateguye na ya mavuta yawe yaherayo avanzemo tungurusumu zisekuye, hanyuma ugasa n'uyakoresha massage ukandakanda kwa kuguru gufite ikibazo. Ubwo rero ibyo ni umuti wa kabiri twababwiraga. Uyu muti wa kabiri tubabwiye, uyu muti wa kabiri ni ukubikora kabiri ku munsi, ukaba ushobora kuba wabikora iminsi irindwi ikurikiranije, ubikora mu gitondo na nimugoroba, warangiza nyuma yaho ukajya ubikora iminsi itatu mu cyumweru, ariko kabiri ku munsi nyine, mu gitondo na nimugoroba ukirenza umunsi, ejo bundi ukongera ukabikora, ukirenza umunsi gutyo gutyo, ukabikora iminsi itatu mu cyumweru, ukarangiza ukwezi. Noneho umuti wa gatatu. Umuti wa gatatu rero ushobora kujya ubibisikanya n'ibi ngibi tuvuze hejuru byo kuri kabiri, noneho rero ukajya wiyuhagira ndetse wikandakandisha amazi arimo amazi y'igisura. Ni ukuvuga igisura wagisekuye wavugutiye mu mazi, ayo mazi ukayikandakandisha ukayiyuhagira, ukabikora nimugoroba, noneho ukareka bikakumiraho, ukabona kwambara. Ni ukuvuga ngo ntabwo uyinyuguza ukoresheje andi mazi, ahubwo urabyiyuhagira gusa, hanyuma noneho rero ukabireka. Ahubwo wa mutobe na none ushobora gushyiramo agatambaro ugakandisha kwa kuguru. Ni ku minsi utakoresheje ibi ngibi twavuze hejuru kuri kabiri. Noneho undi mutobe w'igisura urawunywa noneho rero. Ukoresha unywa, muzi neza ko uvura indwara nyinshi cyane, niba mutanabizi tuzabibonaho, tuzabikoraho ikiganiro tubabwira akamaro k'igisura. Ubwo iyo unyoye ukuvura indwara nyinshi cyane, harimo nk'igifu, harimo umwijima ndetse n'ibindi n'ibindi, kuko igisura cyongera n'amaraso, kiri mu biribwa cyangwa se ibinyobwa bashobora gukora mu mutobe, birumvikana kikaba ikinyobwa, ariko wagiteka nk'imboga kikaba ikiribwa. Kiri mu biribwa bivura za rubagimpande, ukavura indwara nyine z'igifu, kongera amaraso n'ibindi byinshi cyane igisura gishobora gukoraho. Uyu mutobe wacyo rero iyo unyoye, ukanywa ikirahuri mu gitondo, ikirahuri nimugoroba, iminsi itatu mu cyumweru, ukarangiza ukwezi, nabyo biri mu miti ivura iriya ndwara nyine ya nerve sciatique, cyangwa se uburibwe bushobora guterwa n'uko nerve sciatique ifite ikibazo. Rero kuyavuga si ko kuyamara, mureke dusubikire aha ngaha, kandi turacyari kumwe ku buzima butoshye, tuzakomeza kubagezaho ibyiza byinshi Imana itwungura. Mbere yo kurangiza rero, mbere yo gutandukana namwe, tubanze tubabwire ngo mwibuke gukora subscribe cyangwa se sabone, ni ugukanda kuri ririya jambo riri mu ibara ritukura munsi ya video yawe ahagana iburyo, ugakandaho rero haza n'akazogera, akazogera nako ukagakandaho, hanyuma bikajya bihita bikugeraho igihe cyose tukimara kubishyira kuri YouTube, kugira ngo bitagucika cyangwa se ukazaruha ubishakisha kuri YouTube, rero wabibonera hafi iwawe bikajya bihita bikugeraho. Rero tubaye tubasezeyeho, mwari kumwe na Diogene Bikorimana, tubifurije amahoro n'amahirwe, tubifurije ishya n'ihirwe, kandi noneho tubifurije kurwara mugakira cyangwa se kurwaza ubukira. Turi kumwe ku buzima butoshye, kandi mwese hamwe tubifurije ubuzima butoshye. Uwiteka abarinde. Movie TV, ubuzima butoshye.